Yesu ashimwe bene data. Tugeze muri wa mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Uyu mwanya mu by'ukuri ugera tutegereje kubera ko tuba dushaka kumva icyo Imana ivugana natwe. Tuba dushaka kumva icyo Imana yaduhamagariye kuri uyu munsi kuko Imana ni umubyeyi iradukunda. Mu by'ukuri bidufitiye message. Ufite icyo ushaka kutubwira kandi tuba tugikeneye. Kandi wenda uretse ko ibintu bigenda bihinduka ariko burya ijambo ry'umubyeyi no mu buryo busanzwe riba ari byiza. Iyo umubyeyi ateranyije abana be akabaganiriza, akabahugura, akabigisha, akabaha umurongo w'ubuzima bagomba kugenderaho, ni byiza, bigira umumaro. Imana rero ni umubyeyi udukunda, natwe nk'abana bayo buri gihe idutekerezaho. Buri gihe cyose Imana ibiduhanze amaso, ibidutekerezaho, ibidufitiye ibyiza byinshi, ibishaka kutuganiriza, ibishaka kutuvugisha. Ubwo rero tugiye gutega amatwi icyo Imana yaduteguriye kuri uyu munsi. Kandi ni ukuri imitima yacu yakira ijambo ry'Imana inyuzwe, yishimye kubera ko ijambo ry'Imana ni ngombwa, ijambo ry'Imana turarikeneye, kandi ijambo ry'Imana turarikunda. Mbere yo kwinjira rero mu nkuru tugiye kuvuga muri kano kanya, reka tubanze dusenga Imana. Mana, turagushimye kuko ugira neza, turagushimira urukundo rwawe rwinshi rutagereranywa, turagushimira imbabazi zawe Mana zituma tudashiraho, turagushima ko watumenye kera, turagushima ko wadutoranije Mana, turagushima ko watugize abana bawe. Warakoze rero, warakoze cyane Mana kutwiyegereza, warakoze Mana kutwihishurira, warakoze Mana kwiyunga natwe unyuze umwana wa Yesu Kristo, warakoze Mana uko nta rubanza rukituriho, warakoze gutanga Yesu akadufira ku musaraba. Mana warakoze, icyubahiro ni icyawe. Tugucire gufaka kanya rero mwami, muri uyu mwanya mwiza tugezemo kumva ijambo ryawe, reka imitima yacu Mana uyireherezeho, reka imitima yacu ifungukire kukumva Mana, kandi imitima yacu ifungukire kukwakira no kuguha umwanya wa mbere mu bugingo bwacu. Urakoze rero Mana kumva uyu mwanya wo kuvuga ijambo ryawe mwami. Nkaganiriza bene data ku byo wampaye, ndingize cyane Mana, nciye bugufi imbere yawe kugira ngo Mana ntabe ari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Urakoze rero, ngaho ngwino ubane natwe mwami, ngaho vuga natwe duteze amatwi, kandi uyu munsi nitwumva ijwi ryawe mwami, ntitwinangire ahubwo tunezezwe n'ijambo ryawe. Urakoze gitare kisungwa n'amahanga, ngaho ngwino uganze kandi utegeke, icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gusoma rero ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri dusanzwe turiza, ariko nk'uko nkunda kubivuga, ni ibyo kurya nanone biragarutse kandi bizanye izindi ntungabugingo. Imana ishimwe. Tugiye gusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice ni icya mbere, turahera ku murongo wa 26, tugere ku murongo wa 38. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Gaburiyeli abwira Mariya yuko azabyara Yesu. Mu kwezi kwa gatandatu, marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa i Nazareti, ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu wo mu nzu ya Dawidi. Izina ry'uwo mwari ni Mariya. Amusanga aho yari ari aramubwira ati, ni amahoro, uhiriwe, umwami Imana iri kumwe nawe. Ariko we ahagarika umutima cyane w'iryo jambo, atekereza iyo ndamutso icyo ari cyo. Marayika aramubwira ati, witinya Mariya, kuko uhiriwe ku Mana, kandi dore uzasama inda, uzabyara umuhungu, uzamwite Yesu. Azaba mukuru, azitwa umwana w'isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi. Azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzashira. Mariya abaza marayika ati, ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Marayika aramusubiza ati, umwuka wera azakuzaho n'imbaraga z'isumba byose zizagukingiriza,
nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Kandi dore mwene wanyu Elizabeti nawe afite inda y'umuhungu yo mu zabukuru witwa ingumba, none uku n'ukwezi kwe kwa gatandatu kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo ihere. Marayika aramubwira ati dore, Mariya aramubwira ati dore ndi umuja w'umwami Imana, bimbere uko ubivuze. Nuko marayika amusigaho aragenda. Aleluya. Iri ni ijambo ryiza cyane, ni ijambo Imana yampaye, ni ijambo numva tugomba kuvugaho mu minota mikeya, kandi ni ijambo rizigihe. Ni ijambo rizigihe kuko narikunze cyane. Mu kwezi kwa gatandatu, turi mu kwezi kwa gatandatu, turi mu kwezi kwa gatandatu, niyo mpamvu iri jambo rizigihe. Mwene data uri kunyumva n'abandi muzadukurikira, iri jambo rizigihe mu kwezi kwa gatandatu. Uku kwezi kuri mu ibanga, by'umwihariko njye uri kubabwira uku kwezi mfite mu ibanga, kubera ko niko kwezi navutsemo. Murabyibuka ku cyumweru gishize yari birthday yanjye, kandi nashima Imana ko twagize ibihe byiza. Uku kwezi kwa gatandatu rero habamo ibanga, habamo ibanga, kubera ko uku kwezi kwa gatandatu nibwo marayika Gaburiyeli yagiye kubwira Mariya inkuru nziza. Haleluya. Numva nshaka kukubwira ko muri uku kwezi kwa gatandatu Imana igufitiye inkuru nziza. Mwene data, Imana igufitiye inkuru nziza muri uku kwezi kwa gatandatu kutarashira. Numva hari icyo Imana igiye kuvugana nawe. Numva hari icyo Imana iri kugutegurira mu bugingo bwawe, hari icyo Imana iri kugutegurira mu mibereho yawe, hari icyo Imana iri kugutegurira. Mwene data, Imana iduha mu buryo butandukanye. Yaguha mu buryo busanzwe bw'ibifatika, yaguha mu buryo bw'umwuka. Imana idufashe cyane. Ariko ku kwezi kwa gatandatu ndumva harimo ibanga ry'Imana. Mu kwezi kwa gatandatu marayika Gaburiyeli yatumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa i Nazareti, ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu wo mu nzu ya Dawidi. Izina ry'uwo mwari ni Mariya. Amusanga aho yari aramubwira ati ni amahoro uhiriwe, umwami Imana iri kumwe nawe. Haleluya. Ibi ni ibintu biba byarabaye mu gihe cyashize, ariko iyo bigarutse nitwe biba bireba. Nagira ngo mubwire ngo Imana iri kukwituhiriwe kuri uyu munsi, ngo marayika musanga aho yari ari naramubwira ati ni amahoro uhiriwe, umwami Imana ari kumwe nawe. Bene data, nshuti z'umusaraba, ndi kuvugana n'abakijijwe, abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Ndi kuvugana namwe uyu munsi, hari ijambo ribagezeho ngo murahirwa, murahiriwe kubera ko umwami Imana ari kumwe namwe. Imana ishimwe, Imana iri kumwe natwe muri uru rugendo twatangiye. Nubwo bitoroshye, nubwo intambara ari nyinshi, nubwo ibibazo bitabura, ariko umwami Imana ari kumwe natwe. Imana ishimwe, Mwami Imana ari kumwe natwe. Turahirwa, turi abanyamahirwe. Imana itugirire neza. Ariko wahagarika umutima, ntiyabishyikira ibyo ari kubwirwa. Bantu benshi tubwirwa ijambo ry'Imana, bantu benshi tukabwirwa ibyo Imana ivuga, ariko ugasanga bamwe ntibabishyikira. Kugeza kuri iyi saha, kugeza kuri uyu munota, ntabwo abantu benshi babishyikira. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo ijambo ry'Imana ni ukuri. Ijambo ry'Imana ntabwo ribeshya. Nta kimana yavuze ngo gihere. Imana yacu ishimwe, ngo ahagarika umutima, ntiyabyumva, ntiyabishyikira. Imana itugirire neza, ngo ahagarika umutima, ngo cyane kubwira iyo jambo, ngo atekereze iyo ndamutse icyo ari cyo. Ngo marayika aramubwira ati witinya Mariya, mwene data witinya. Witinyishwa n'ukubayeho, witinyishwa na situation urimo, witinyishwa n'ibibazo, witinyishwa n'intambara uri gucamo, witinyishwa n'ibihe, witinyishwa n'iminsi ya nyuma. Imana itugirire neza, witinya. Turi mu kwezi kwa gatandatu.
gatandatu witinya kwa kwezi marayika yaje akavuga ati witinya Imana ishimwe kukuhiriwe ku mana kandi dore uzasama inda uzabyara umuhungu uzamwite Yesu azaba mukuru azitwa umwana w'isumba byose kandi umwami Imana izaba ku ntebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose ubwami bwe ntibuzashira bene data nagira ngo bamenyeshe ko turi mu bwami butazashira turi mu bwami butazahanguka ubwami bwa Yesu buhoraho ubwami bwa Yesu ntibuzashira tuzimana na iteka ryose twahisemo neza iri ni ijambo Imana idutumyeho iri ni ijambo Imana itubwiye muri uku kwezi kwa gatandatu mwitinya muri kumva midahanguka abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu Imana ishimwe turakomeye Mariya abaza marayika ati ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo cyari ikibazo kandi gifite ishingiro we Mariya yabonaga ibintu mu buryo busanzwe Mariya yatekerezaga ibintu mu buryo busanzwe ariko marayika yarazanye ibidasanzwe amina Yesu twiringiye Yesu twemeye atubeshejeho ubuzima budasanzwe ni Mariya wari kubona ibintu mu buryo busanzwe nabyara gute ntamuga nuko abibona ariko reka mbabwire Yesu akora ibidasanzwe mu buzima bwacu ibyo tutatekerezaga ibyo tutabonaga ko byashoboka Yesu arabishobora ndi kubatangariza inkuru nziza ni wireba ibintu mu buryo busanzwe ngo uvuge ko ibintu bizashoboka ngo wibaze ngo bizaca mu zihe nzira uvuga ibyo Imana yambwiye ko ntegereje igihe kinini nkaba ntari kubibona ese bizaca mu zihe nzira reka nkubwire mwene data birashoboka Yesu arashoboye wimushidikanyaho wimwibazaho byinshi Yesu arashoboye Mariya yaratangiye kwibaza ibi bintu bambwira ni ibiki ngo nzabyara nk'umuhungu kandi sindaryamana n'umugabo ajya mu buryo busanzwe ariko Yesu twiringiye akora ibidasanzwe Imana ishimwe gabanya gushidikanya bikureho wikwibaza ngo bizaca mu zihe nzira wikwibaza ngo bizagenda gute bizagenda neza Imana ishimwe marayika yamusubiza ati umwuka wera azakuzaho umwuka wera twaramuhawe tukimara kwakira Yesu mu bugingo bwacu yaduhaye umwuka wera w'ikimenyetso umwuka wera niwe utuyobora umwuka wera niwe udukoresha umwuka wera niwe utwambika imbaraga tugahamya Imana ishimwe umwuka wera azakuzaho n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza aha ndahakunda cyane imbaraga zisumba byose zizagukingiriza humura ntabwo uzaseba humura ntabwo ibintu bizagucikira hejuru humura kubera ko imbaraga zisumba byose zizagukingiriza Imana ishimwe igidukingiriza haleluya igidukingiriza Imana ishimwe ngo nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana ibidasanzwe twiringiye Imana ikora ibidasanzwe ikora ibihambaye niyo mpamvu tubigumamo niyo mpamvu tubishikamamo naho haba hari urucantege ni nubwo hari abatatwumva nubwo hari abadupinga nubwo hari abaducira imanza nubwo hari abadusebya ariko Imana twiringiye ni Imana ikora ibidasanzwe ni Imana idukingiriza ni Imana itwambika imbaraga ni Imana iturengera niyo mpamvu tutazaceceka ntabwo tuzaceceka Imana yacu ishimwe amuha urugero nicyo mukundira ngo kandi dore mwene wanyu Elizabeti nawe afite inda y'umuhungu we mu zabukuru uwitwaga ingumba none uku ni ukwezi kwe kwa gatandatu kuko ari nta jambo Imana yavuze ngo rihere haleluya nta jambo Imana yavuze ngo rihere icyo ni cyo Imana idutangarije mu kwezi kwa gatandatu ngo dore mwene wanyu Elizabeti nawe uku ni ukwezi kwe kwa gatandatu
aratwite kandi bamwitaga ingumba ariko atwite umuhungu Imana ishimwe kubera ko nta jambo Imana yavuze ngo rihere ndavugana n'abantu bavuganye n'Imana ntabwo ijambo Imana yavuganye nawe risahera reka gushidikanya bizasohora igihe cy'Imana kigeze bizasohora isaha y'Imana ntigirenga ntabwo igiva ku gihe bizasohora Imana izaguhindurira amateka bizasohora kera wajyaga bivuga natwe tukumva ni nk'inkuru uhanuzi bukaza ko Imana izahindura amateka tukumva ni nk'amagambo ariko dusenga Imana ihindura amateka Imana ishimwe kubera ko nta jambo Imana yavuze ngo rihere marayika araza mu kwezi kwa gatandatu ahanura inkuru nziza ku mwari Mariya kandi byarasohoye umucunguzi aravuka aravuka Mariya aranezerwa kandi abana na Yosefu ntabwo yamanze ntiyamubenze ngo nuko yatwise oya imbaraga z'isumba byose zaramukingirije zaramukingirije ntiyaseba muri rubanda ntiyaseba ntiyavugwa ntibamutaranga ntibamuca ntibamuhakato Yosefu arakomeza amugira umugore kuko yabigambiriye kubera ko hari imbaraga z'isumba byose zari zamanutse mwene data imbaraga z'isumba byose zikumanukire Imana ishimwe nta jambo Imana yavuze ngo rihere Mariya aramubwira ati dore ndi umuja umwami Imana bimbere uko uvuze nuko marayika amusigaho aragenda Mariya arumvira mwari mwiza wirinze yumvira ijwi ry'Imana ntiyavuga ati yewe narasabwe ibyanjye byarakemutse wari kujya no ku wundi aca bugufi aravuga ati ibyo uvuze bingirirweho Imana ishimwe Imana ishimwe Mariya yakoze iby'ubutwari Mariya yarumviye yumvira ijwi ry'Imana yumvira marayika wamutumweho arumvira mugambi w'Imana usohozwa muri we Mariya mwari mwiza Imana yatoranije uhiriwe yitwa uhiriwe mwene data gerageza kumvira Imana gerageza guca bugufi no gukora ubushake bw'Imana kugira ngo witwe uhiriwe Imana ishimwe turashoje uku n'ukwezi kwa gatandatu nagira ngo mbatangarize inkuru nziza ko Imana ibafitiye inkuru nziza Imana ibagarutseho ku byo yavuganye namwe Imana ibagarutseho abandi Imana ibazaniye amasezerano mashya muri uku kwezi kutararangira mwene data gerageza kwegera Imana iguha amasezerano gerageza kwegera Imana igusohoreze ibyo yavuganye nawe gerageza kwegera Imana kugira ngo nawe wakire inkuru nziza Imana ishimwe Imana ibahe umugisha uku kwezi kwa gatandatu kutararangira ndabifuriza kwakira inkuru nziza iva mu ijuru isezerano rishya ryiza gusohorezwa isezerano kubwirwa inkuru nziza gukorerwa igitangaza Imana Imana yacu ntabwo ibeshya ibyo yavuze no kubikora izabikora Imana ibahe umugisha rero muri uku kwezi twegera Imana kurushaho kugira ngo hagire ibikoreka mu buzima bwacu haba mu buryo busanzwe haba no mu buryo bw'umwuka Imana itwagure Imana ibahe umugisha ikadusenge Mana turagushimye kuri iri jambo ryiza utubwiye iri jambo ritugezeho muri uku kwezi kwa gatandatu Mana ndasabye cyane kugira ngo uwakwemeye wese uwakwakiriye uwo wese mwamugerageza kugushakana umwete muri uku kwezi kwa gatandatu umwiyereke gira guha amasezerano mashya Mana kandi ugira gusohoreza amasezerano gira ibyo ukora mu bugingo bwa benshi gira ibyo ukora mu buzima bwa benshi kugira ngo muri uku kwezi kwa gatandatu Mana buri wese abone mu maso hawe buri wese abone igitangaza cyawe buri wese ahindurirwa amateka buri wese Mana agire icyo yunguka mu buryo busanzwe ndetse no mu buryo bw'umwuka urakoze Mana yacu urakoze gitare gisungwa n'amahanga ngaho genderera buri wese Mana iri jambo riherekesha imirimo n'ibitangaza Mana mutanga bugingo uha abantu gukwizera abantu bareke gushidikanya uri urakomeye Mana
kandi ukora ibikomeye ngaho gira ibyo ukora nk'Imana kandi ubisohoreje umwete wawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Amen.